Muraho neza bakunzi bashasha The Baker ikaze muri iyi video ngiye kuberekamo uko nkora amandazi yoroshye kandi aryoshye cyane. Na amandazi tuzi nka Beignets, na amandazi dukunda kwita Beignets. Gusa mbere yo gutangira reka mbanze mbashimire cyane ku bantu mukomeje kugenda munyereka urukundo mugasharinga video zanjye mukaza mukazilikinga mukanakomentinga, yaba ari abaca muri inbox bakaza bakambwira uti shasha rero hariya wabigenje gutya ubutaha uzahindura ubigenze gutya ntago ari kuriya bikorwa. Mwese ni ukuri ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ni ukuri n'iby'agaciro kuri njyewe cyane. So dutangiye ikintu cya mbere tubanze tugakora ni ugufata ingredients z'amafu, akaba ari zo tubanza gupima tukazivanga. Nk'aha ngaha nakoresheje igikombe kimwe 1.5 cups by'ifarini, ubwo ni ukuvuga ngo ni icyo gikombe kiba gipima amagarama 250. Ukongeraho n'icyo cya kabiri cyacyo akiba gipima amagarama 125. Warangiza none ugapima n'isukari aricyo icyo cya kabiri cy'igikombe gipima amagarama 125. Warangiza ugafata na baking powder cyangwa nk'icyo tuzi nka capamandazi ukapimisha ako ka 1 tablespoon kaba gapima amagarama 7. Ugapima baking soda ingana nako ka 1 tablespoon. Baking soda izwi nanone nka bicarbonate. So warangiza rero kuyishyiramo ugahita utangira kuvanga izo ingredients z'amafu ukabivanga neza kugeza igihe byose bihwanye. Nyuma yo kuvanga za ingredients zawe z'amafu uhita uzitagaranya mu kantu wazivangiyemo gutyo, kugira ngo noneho aho ngaho mo hagati abe ariho tuza gushyira ingredients zacu ziri likide. Tugiye rero kumeneramo ayo magi abiri. Nyuma yo kumeneramo ya magi yacu abiri tuhite dufungura akabox kacu k'amata y'inyange. Muri kubona niyo nakoresheje amata y'inshyushyu yose waba ufite niyo ukoresha. Warangiza ugapima 1 cup y'amata, ubwo ni ukuvuga ngo ako ka 1 cup kaba gapima nk'uko nabibabwiye amagarama 250 cyangwa se mililitiro. Warangiza noneho ugafata indimu yawe uyifite hafi aho ngaho niyo ukoresha kugira ngo ibe nka izane mbese akantu k'umuhumuro mu gipondo cyacu. Utayifite ushobora gukoresha ka vanilla extract karamutse ariko ufite hafi aho ngaho, ariko utagafite ukaba wifitiye nk'indimu ukoresha igishishwa cy'indimu aricyo tuzi nka zeste. Warangiza ugafata akunyu gake cyane ako wafatisha mbese udute intoki mbese a pinch of salt, ni sinzi ukuntu ubwo nabivuga mu Kinyarwanda, gusa ufata akaribu kwirwe mu ntoki nyine kakandi uminjiramo kabari gakeya. Warangiza ukahita uvanga cya gipondo cyawe ukoresheje umutozo. Muri kubona rero uko igipondo kiba kigomba kuza kimeze, ni uko nguko ntikiba gifashe kandi nta nubwo kiba kirekuye, ndetse kiba kiri muri moyenne nk'uko mubibona.
warangiza noneho ukagipfundikira nk'iminota 10 kugira ngo za ingredients zose zirimo zize kuba concentré. Nyuma rero ihita ufata agakirida ugafata isafuriya yawe ukayishyiramo amavuta ahagije turi buze gutekeramo ya mandazi kugira ngo rero umenye niba koko amavuta yawe yahiye. Nuko ufata ka gakirida ukagenda ukozamo, wabona udufura dutangiye kukazamukiraho, icyo gihe tumenya ko amavuta yawe yahiye. Mu bintu wifashisha mu gihe ugiye guteka n'amandazi ni ako kayiko, ufite ikiyiko icyo ari cyo cyose waba ufite n'icyo ukoresha, gusa ukamekinga sure yuko ku ruhande ufite utuvuta, utwo tuvuta dukeya udushyira mu kantu gatoya ufite kose. Warangiza ukagenda ufata cya kiyiko cyawe ukoza muri utwo tuvuta dukeya, ari ko ugenda ukoza mu gipondo cyawe ukuramo agapondo gatoya ariko ushyira mu mavuta gutyo, ukagerageza kuguhereza forme ako gapondo kawe kuko akushyizemo ni nayo forme iri buze kuza. Amandazi yawe donc ariyo forme afite. Rero ugerageza gukurura igipondo cyawe neza ariko ugenda ugereza forme. Hari ubundi buryo ukoreshamo ikiganza, ariko inzira yo gukoresha ikiganza iragoye. Iyi nzira yo gukoresha ikiyiko niyo yoroshye nabonye nabereka, gusa niba mushaka no kuzabona uko ukoresha ikiganza muze kukomentinga muri comment section, mumbwire niba mushaka kubireba uko bikorwa nabyo, nzabibereke nabyo. Gusinga niyo yoroshye kuko iyo y'ikiganza ubona isa nk'iteje umwanda mukuntu, kuko urumva ufata igipondo mu kiganza ukagenda ukoresha iki gukura igipondo noneho mu kiganza, bwo ntabwo uba ugikura aho ngaho muri ku kantu uba wakivangiyemo. So iyi niyo nzira rero ndi kubona yoroshye kandi idateje umwanda kandi yihuse. Gusa icyiza cy'iyo nzira yo gukoresha ikiganza ni uko ukora uduforme tuba ari utuzeru nyine tumeze neza, ntabwo yo amandazi yawe aza afite imitwe nk'uko nguko muri kubibona kuri ayo yanjye nakoze. Donc yo igufasha kugira forme y'amandazi imeze neza y'utuzeru tumeze neza. So ukomeza rero kugenda uteka ayo mandazi yawe, gusa ikintu nari nibagiye kubabwira mbere yo guteka amandazi yawe, uba ugomba kugabanya umuriro ukawushyira muri moyenne. Donc niho utekera amandazi yawe, kuko ushyizemo umuriro mwinshi amandazi n'ukuri yagushirirana. Aka kantu muzajye mukibuka mbere yo guteka amandazi, uzajye ubanza uyareke ashyuhe nyine mu gihe utegereje yuko ashya, noneho nujya gushyiramo amandazi yawe ubanze ugabanye umuriro uwushyire muri moyenne, ubundi aba ariho utekera amandazi yawe. Kandi mu gihe utegereje ko amandazi yawe ashya, uzajye ukomeza ucunganwe nayo ari kugenda uyahindura kugeza igihe ubonye yose yahinduriye ibara risa gutyo brown. Icyo gihe aba yahiye neza mo imbere, ka kariro ka moyenne karagenda kakayahisha neza cyane. Muri kubona nse nongera umuriro mbere yuko nyarura. Ibi bifasha iyo wongereye noneho wa muriro wawuvanye muri moyenne ukawugira mwinshi. Ibi bifasha kugenda wa muriro mwinshi nuragenda ugashyushya aya amavuta, ubundi ukayarura yabanje kunyunyuza mbese amavuta aba yasigaye mu mandazi. Donc ubushyuhe bwinshi buragenda bukayanyunyuza, ukarura noneho amandazi adafite ibivuta byinshi muri yo. So amandazi yacu
muri kubona yuko tuyose twayaruye yahiye nuko nguko azameze gusa guys. Aya mandazi na amandazi aryoshye pe, muzambabare muyagerageze. Ni amandazi ari presentable mu gihe ufite nk'abashyitsi ushobora kubakorera adafite rwose amavuta. Hari amandazi ujya kugura nko mu mabutike umva wakanda rimwe ukabona haturumbutsemo nk'amavuta rwose ushobora gutekesha. So gusa aya ngaya yo nta mavuta rwose aba yifitemo, muri kuyibona. Nagerageje kuzuminga nubwo bitari kugaragara neza, ariko aya mandazi ni amandazi aba yoroshye cyane. Mbese ushobora no kurya nk'atanu yayo umva nta guseseme, ukumva nyine ari amandazi wakomeza ukarya. So guys, byari ibi ngibi, muzayagerageze ubundi muze mubwire in the comment uko byagenze. Ciao, God bless you.